Je ne sais pas si tu es un homme.
nakubwiye ngo iki cyagiye tubyumvikana nakubwiye ngo iki narakubwiye ngo ushaka no kubura iwanyu siko nakubwiye iwabo iwanyu tubakuremo mpereza wa muti rero mbwira ahantu wose nimba waranawe utanze izu mukanya uribona hano hasi amabere urabona hano hasi amaso urasigarana rimwe uzajya nuvuga inkuru oya mbabarira ngaho mbwira rero narobitse ngo nzambise wa narahubitse sinzi ukuntu byagenze wowe wubitse ntumwice ntumwice mureke ntumwice masiyamba bariye nabo nzabyongera mabuja uri hehere vuga vuga hano utuze umva eke ngovuga ngovuga uri hehe uri hehe mabuja mabuja hano cyangwa cyangwa mabuja vuga ubu turi hehe uri hehe reba hano uri hehe wowe ushyize hehe wowe ushyize ibyo kwiriza ibyo kwigira gutyo urandeba ibyo ngukorera mbwira umuti wawushyize vuga vuga mucurike ngabivuge bivuge se bivuge niba wiyeziga nabuze simbaraza ubukamarade kamarade kamarade yari ukwatse bigenda gute yaramwegeze ndabivuge hanyuma yahubonye ate kamarade yawe ubonye ate kugira ngo ukwake mwambabariye ko ye yawe ubonye gute kugira ngo bitubwire neza cyangwa nyine yarahunyatse kuki utahise ubitubwira afite ubwoba yambwiye sinzabivuge noneho uruzi ko twe tutabimenya si misiyo twe twari twaguhaye mwinshi ubibone anisoni haguruka ugende njya imbere kongera kamarade mwihariko umuntu ugera ngo utwaye uriya muhungu nawe wagira ngo ni nk'ikizi ni nk'imaneko cyangwa iki buriya yaje kuwufata gute yaje kubimenya gute se nawe umbwira ngo uriya ngo ni umwizerwa ngo ni umwana mutoya ngo ntacyo gusa tumariye iki rebe noneho ndamwirukana agende uriya nawe ntawe nshaka hano amahanga yacu yose agiye guhita yamena uzi ko ndwaye umutwe urwaye umutwe nari nabikubashije ndakubwira ngo kariya kagegera k'agakoko ikibazo ari kariya kagegera ahubwo ikibazo ni kariya kabyindi k'akazamu ngo ni kamarade njyewe guhera ku itangiriro naramutekereje noneho reka rero mubwize ukuri mukuru wawe nta bintu byawe by'amasantima rimwe na rimwe hari igihe ujya ushyiramo amasantima ubundi inzozi zanjye zari kuzabona nk'ururira ngoto ya kamarade kuva rero uriya muta utwaye kanze mwereke icyo ngiye kwikorera sisi urakora iki ko iyo wagize umujinya nawe nkuzi urakora iki banza ukimbwire oya sinshobora kukubwira unyihorere urebe ibyo nkorera kamarade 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 shana ukuntu aza hano ari indyarya atwereke ko nta kibazo yaba yaramuhaye uriya mwana akaba ari kwibuka ibintu byinshi byinshi byose agenda amubwira ubona isura zitatwica n'imbere ya bariya babyeyi twavuga iki ni kose disi we urumva umeze ute ndaho biri kuza ariko se ubundi ubwo burwayi bwawe bwagufashe gute ese bwaje ryari umaranye igihe kingana iki uburwayi bwanjye mumaranye igihe kinini cyane kingana gute nk'imyaka ingahe cyangwa se igihe kingana gute urebye namenye ubwenge nisanga ariko meze nibyo ese ubundi ufatwa gute iyo ufashwe wumva umeze gute muri wowe uba wumva umeze ute ubundi bitangira umutwe uri kunnya cyane iyo undiye cyane rero ubusanzwe hari umutima itanifashisha ariko rero iyo utabonetse mpita mera nk'umuntu urabye ntasa nk'uzimira nyine ejo bundi rero niko byari byangendekeye mbese uba wumva uribwa umutwe gusa cyangwa hari n'ahandi hakubabaza ndabanza nyine nkumva isereri isereri bitangira nkumva ari nk'isereri igenda imfata ubundi umutwe ukandya cyane yoro ntabonye umuti wo kunyorohereza ni kuriya mpita mera
uwo muti se ntabwo bagerageje kuguhindurira kugira ngo nibura barebe ko hari undi wagufasha mwageze mu mavuriro yose akomeye hano mu Rwanda uwo muti uturuka hanze niho wivurije niho bakuvurije niho uwo muti uturuka rero inaha kubona biba bigoranye bisaba yuko papa atanga komande mbere ubu si wowe gushiranye wenda ubushobozi budahari bigenda bite papa aragerageza pe sindabona umunsi wanshiranye keretse nk'ejo bundi nyine nagize ikibazo nkawubura nkagenda bikangendekera kuri ariko ubusanzwe kujya gushira undi wabonetse kora ikigeragezo gikomeye kugira nabisanze humura hari imana kandi hari ikizakora nyuma y'ibyo byose hari imana yego ndagufasha gusenga turafatanya buri kimwe cyose kugira ngo uzamererwe neza ko ntabwo nifuza ko umwana mwiza nkawe umukobwa mwiza nkawe wakomeza kugira uburwayi bumeze gutyo nanjye byaranyobeye pe buriya ntakura imana itakubonye se wahageze nahageze gutunganya hari se umeze neza simakuri kunyita isimbi kuki ukunda kumpamagara isimbi iteka ryose mama wibagiye ko nitwa iribagiye iribagiye ngo ugende ubu biryamiye uryama uruhuke sibyo kumererwe neza sibyo kumbura uzamera neza turafatanya rwose gusenga n'ababyeyi umwe n'akaji sibyo n'amata nimba ariyo ushaka bari nyuma wumvise buriya twari kuburana kugera hehe hasi ariko nimba tuvuge yikubise nk'uhasi ari kuvuga ati ngewe nitwa isimbi cyangwa nitwa iribagiza ubwo niryo uvuga iyo utarivuze nawe ukibagirwa ku izina wenda tuvuge rye cyangwa nk'ukurindi kubera ko bose abana bacu nyine niba iribagiza niba isimbi niba kanyana utuntu nk'utwo murarwana mpaka buriya ushobora no kuza ukamaze witwa ndati nitwa ngewe iribagiza none se mama se ikibazo mfite amavuriro yose warazengurutse muri nyamu byanze ngo muba muvurije hanze niko mbwira cyane ngo imiti ituruka hanze niye kuko mana yanjye buriya ngo abawufite tukaba twatumije undi ukaza undi ushize gutyo hano byaranze buriya arwara umutwe mubi akagiye yikubita hasi urumva akiri umwana yikubise hasi hano igihe kinnye n'abandi bana bamwuriza igiteta kubita ubwonko hasi yego ubwo rero niyo mpamvu ukuntu umukobwa mwiza nk'uriya arwaye ubwo burwayi ni ukuri birababaza birababaza ntaho tutavurije buriya akiri umwana hari n'igihe agira gutya akibagirwa nk'ikintu akaza akambaza ngo mama ngo harya ngo papa ngo yavuze ngo iki ni papa se yavuze ngo iki ngo yangu yavuze gutya akarira ntabwo yabivuze ngahita nibuka ko bigiye kumufata ntabwo yabivuze kandi atari byo nyine urumva abantu bagiye babimenya reka nkugire inama nyuma y'ibi byose buriya hari igihe abaganga bakora akabo rwose pe bakabikora bakabyubahiriza ibisabwa byose bigakorwa ariko nyuma hejuru y'abaganga hari undi muganga uruta abandi bose nge numva wazamujyanira abanyamasengesho bakamusengera nyamara burya ntakinanira imana mu mesiya nibyo ndabizi reka rero natwe tuzakora akacu igihe cyose turi aha ngaha ntitunagaruka rwose gutura aha tuzagufasha yego uyu mwana agomba kuba muzima yego nanjye nicyo nifuza ukuntu wowe agira gutya akandushya iyo yikubise hasi nka kuriya noneho imiti itari hano hafi uzi imuti iyo ugiye gushira hano twese turahangayika kandi imiti irahenda reba kugira ngo bayitegere indege bayizane ubu n'abaganga biyongeye bamaze kutumenyera bahita bavuga ngo wa muti w'umwana wawe waje wa isimbi waje ngwino ugire ufate yego ntabwo byoroshye ariko bizaza bizi ariko ushafite nyiko bukwe mu neza na sobukwe mana yanjye mbega ubwiza noneho amafaranga arabagaragara barabajejeta natashye neza cyangwa nakubeshye namukubise amaso ndumirwa ni umusirimu ni mwiza shareka babyara umuhungu gusa kuriya umuhungu yabeza afite aho gukurikiza ubugari nibareba mana yanjye ubwiza
ugiye muri Amerika umva gira imana ibaze gutsindwa amarushanwa yo kujya none ugiye kubayo noneho burundu gaturana urumva ngiye kibazo nzagera ayo mazaza ngomba kuguha pass ya dance ugera mukibagirwa abantu numumenye ko munaza nta nubwo nanjye naho ubu nakibagirwa umva sha urabivugira reka wurine ndege nzongera kukubona we sengera bigende neza ubukwe bubi ni ukugera nkahita nkushakira pase y'umuzungu ndabizi ko mbeshya nabo benshi barabikora muri inshuti muri mbese ababeze ariko wagerayo no kukwandikira ukanga konsesiyo amadolari ngo abanyafurika turasaba niyo muntu mwita mwumva umuntu ari oya shawo ntabwo ari njye pe ntabwo ari njye reka ntegereze mva narababonye ndumirwa mbese ni ibyiza bijya mu bindi mbese twese turi beza nasi kuri mwiza nzaba ndeba n'umwana muzabyara zabareba mana we yeswe nanjye ndabyibaza ariko meze nyine ubisenge rikomeze ubukwe bugende neza nyine tuzajya kibyitambika aho bigeze nacyabyitambika aho bigeze nacyabyitambika kuko cyose arankunda pe cyane gukunda ngiza niboga ni wajya kuraterura afrika njya nshima imana nuko iyo yamuzanye mu buzima bwanjye none ndamukunda ibaze waragozwe ibaze ibaze mbwiye ngo niyo ibyo kujya muri amerika byahagarara ariko nyine tukabana ndabizi watakayemo ibaze urwo rwego ngeze ndabibona yibeshye gato ahubwo ndamukumbuye nsha sundi ko bari ntabura ntabwo karibu karibu niko ubundi kuki wambeshye he nakubeshye iki ntabwo neza ko nawe ujya uhaboka ariko no cool down give me a hug hamwe muri aho ega ariko rero yaranambeshye si ibanga yarambeshye yansezeranyije kuzasohokana akantembereza inanga none ducenje nzabikore noneho duhereje kuko hari indi mutuntu twinshi hari na nari dutegura ariko ndagusezeranya ko ejo nzaguhereza no it's been two weeks nsezeranya kujyana Kingfisher kuki utanjyanye aha handi hashyashya zamutwara nugiye ikibazo rwose ndabigusezeranyije no even you can make a plan noneho ukajyana na nuriya mutuka sibyo simbona ikibazo byibura wowe wowe wabona unaserimutse ku buryo mushobora kunjyana ahandi ahubwo n'ahandi hashyashya wowe ndakubwira ukambwira nakubwira mera neza ngo reka ntabwo ari heza mera neza na ego mera neza hafi wiriye sashimu meze neza sha nanjye ndaba ndashima imana meze neza iyi narabuze maze iminsi nahari nagiye i Kigali harya sinababwiye iyi nagiye i Kigali niho ndi kuba umva zimbarumbwira umeze mute korari yacu imeze gute baba banyamasengesho twasenganaga mana isi nijoro reka mubwire nimba hari ikintu nkumbuye nkumbuye kujya muri korari nkumbuye kuririmbira imana nkumbuye yeswe ndakumbuye ntabwo wabyumva nta kundi gusa nyine naho ndi ndasenga ko nshobojwe ya papa ni waje kumfata sorry buretse gato ndaje nkuvugishe kandi iyo umuntu uri gukomanga iyi saha ndakubandonya nkuvugishe karibu
stage. Kariyo. Eh stage. Mwanz. Mwaneza. Eh. Ahantu ko tuje cyane ra. Ya turusha amasaha n'abatoje. Eh. Yumeze mutese. Tura se iri bageza namubona se. Ibageza. Hmm. Ibageza ni ushaka. Eh, naje kurebera ibageza. Ariko cyusa. Ibageza ni ushaka cyangwa urashaka isimbi. Nzira y'umusaraba. Nzira y'umusaraba. Sarava, inzira y'umusaraba.